أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة، ونسأل الله أن يجعلنا منهم، اللهم آمين. أما بعد، ikuzo nishimwe na hundi bikwiriye uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Ndasaba Allah yuko yatakina umwayi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bamarayika, akanayihundagazaho amahoro n'imigisha yo nabayo mu rugo n'abasangira ngendo bayo n'abayikurikiye n'abazakomeza kuyikurikira kugeza ku munsi w'imperuka. Saba Allah yuko yadushira muri abo ngabo, Allahumma amin. Hanyuma y'ibyo garaguba Allah, kuri uyu munsi nanone turagarutse nkuko bisanzwe tugenda tuganira ku buryo umwana w'umuyisilamu yashaka amahirwe mu gihugu cya Saudi Arabia. Turacyari kuri Al-Jamia Al-Islamia. Nkuko mubizi cyangwa se nkuko twabyumvishe, Al-Jamia Al-Islamia yafunguye imiryango yo kudepoza cyangwa se yo gusaba ishuri. Ese ni gute basaba ishuri? Ese ni ibihe bisabwa? Ibyo ngibyo nibyo tugiye kurebera hamwe. Icyambere turebera hamwe inzira ucamo kuva usabye kugeza wakiwe n'ibisabwa kugira ngo usabe kwiga. Iyo ngingo ya mbere twari twaraganiyeho ubushize, ariko noneho Al-Jamia Al-Islamia ikaba yaravuguruye uburyo, ikazana uburyo bushya bwo kudepoza cyangwa se gusaba kwiga. Nkuko mwabibonye ni nako bimeze, yazanye uburyo bushya izajya yakiramo. Icyambere tumenya nuko kudepoza bikorerwa kuri internet cyangwa se kuri Google, wenda kugira ngo byumvikane neza kuri website ya University Islamic University of Madina. Icya kabiri nuko kwakira ndetse no gutanga murashah, ibyo biracyahari. Tahta dirasa, gutanga murashah, gukora ikizame ndetse no kwakirwa, ariko bihari mu buhe buryo? Ese tuzajya twongera dushiremo rakamutalabu tubaze cyangwa hoya? Ibi ngibi bimeze nk'izindi jamia nka Maliki Saud uyu munsi, aho bazajya boherereza umunyeshuri email yuko yabonye tarshih, bamusaba kuvugurura passport n'ibindi, nkuko twabibonye ku rubuga rwa Islamic University of Madina rwa Twitter, aho yohereje impapuro cyangwa se dokima ebyiri, imwe iri mu Cyarabu indi iri mu Cyongereza, zitwereka ibi ngibi. Uwabishaka insha Allah, munsi ya video haraba hariho izo link, agende asome ibyo byose arabisangamo, ndetse arasangamo n'ubuzima umunyeshuri abaho arimo, ibyo ahabwa kuri iyi University Islamic University of Madina. Naho ibyo umuntu asabwa kugira ngo adepoze byo ntabwo tubitindaho, bisa n'ibindi mu zindi university, ariko ndavuga kuri bibiri by'umwihariko. Icyambere, kuba afite diplome ya segonderi cyangwa se igihinganye nayo cyangwa se shahada nkuko tubivuga nanone, ndetse na bilete. Ariko baza kongeraho kandi kantu ku muntu urangije mu wa gatanu ajya mu wa gatandatu, yuko yemerewe kudepoza cyangwa se gusabisha bilete ye yo mu wa gatanu mu gihembwe cya nyuma, ariko bakavuga bati akaba agomba kuzohereza diplome ye igihe akiyigeraho, igihe akiyibonye cyangwa se icyo gihinganye na diplome, bitarenze umwaka. Icya kabiri ndi buvuge wenda cy'ingenzi ni ukuba atari munsi y'imyaka 17 cyangwa se ngabarengeje imyaka 25. Ibindi byo ngira ngo bigenda bisa n'izindi university. Reka turebe ikintu cya kabiri. Ikintu cya kabiri turebera hamwe ni dokima usabwa kohereza. Niba hari umuntu uri kureba iyi video yaratangiye kudepoza, arahita areba cyangwa se abona umuti w'ikibazo yigeze kwibaza igihe yari ari kudepoza. Ibyo basaba kohereza, icyambere ni passport, cya kabiri ni diplome cyangwa se igihinganye nayo, cyangwa ugashiramo indangamanota yo mu wa gatanu cyangwa izafite. Ngo indangamanota ushiramo uyishiramo aho, ukayishiramo no mu mwanya wa diplome. Ikindi, indangamanota yo mu wa gatandatu, ubwo ni kuwatanze diplome cyangwa se certificate.
hanyuma hakabaho agafoto kagufi, hakaza recommendation ebyiri tazkiya arizo twita tazkiya. Bikaba byiza iyo utanze tazkiya yo mu biro bikuru by'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda, ni tazkiya nziza. Ariko nanone uramutse ubonye izindi tazkiya ebyiri z'abandi bantu nk'umushehe cyangwa se muassasa, ndavuga nk'umushinga runaka, ibyo nabyo ntacyo bitwaye. Tazkiya ni iki? Tazkiya ni kiba kivuga imico yawe, kiba kiranga imico yawe, umuntu akaba avuga ko akuziho imico myiza, haba ku kigo wigaho babikubwiye n'ibindi. Hakaza ikindi kintu tugomba gutandukanya n'icyo kibanje, aricyo bita good behavior certificate. Iyi certificate umuntu ayihabwa n'ikigo yizeho. Ikigo wizeho nicyo kiguha iyi certificate igaragaza ko ufite imico myiza, itandukanye rero n'iriya ya mbere. Muri Jamia al-Islamia rero bakubaza iyi ndetse n'iriya, ariko birashoboka ko hari handitse recommendation ebyiri ushiramo imwe, hanyuma kabiri iya kabiri ukayishira mu mwanya wa good behavior certificate igihe ntayo ufite. Hakaza icyemezo cy'amavuko, hakaza icyemezo cyo kwa muganga, hakaza indangamuntu ari kangani ku bushake. Ibi byangombwa byose igihe bitari mu Cyongereza cyangwa mu Cyarabu, icyo gihe utegekwa kuba washiramo translation yabyo mu Cyarabu. Naho ku muntu udashobora kubona translation mu Cyarabu, ndavuga wa depoje mu Cyongereza, kuko bategeka kushiramo translate. Icyo gihe twagiye kubaza batubwira yuko icyo gihe uzafata bya bindi washizemo ukongera ukabisubizamo. Tuvuga urugero, bakubajije icyemezo cy'amavuko ngo uzane translate yacyo, ongera ufate ahari translate yacyo usubizemo icyemezo cy'amavuko. Condition bigomba kuba biri mu Cyongereza cyangwa se mu Cyarabu. Naho igihe bitari mu Cyarabu cyangwa mu Cyongereza bikaba biri mu Gifaransa, izo translate ni itegeko kuzibona. Ariko igihe utazibonye ushobora nawe kuba wabisubizamo. Icyo tureberaho noneho ari nacyo kituraje inshinga, ni ukureba uko basaba cyangwa se uko bapplying. Tugiye kwinjira muri link, dutangire kudepoza ikintu ku kindi, ikintu ku kindi, dukurikire. Ikindi turasabwa gusubiza twitonze akantu ku kandi, tugasoma neza, kubera yuko nidhamu al-jadid cyangwa uburyo bushya bwo kudepoza ntabwo bizaba byemewe guhindura ibyo wadepoje, ntabwo bizaba byemewe guhindura ibyo wadepoje. Reka dukomeze n'ibikurikira. Iyo ugiye kudepoza uhita winjira muri iyi link. Ni ukuvuga ngo hari link ushobora kwinjiramo ugasanga handitse ngo tasjil ndetse na tasjil dukhul. Urugero, turamutse turi hano kuri safhatu raisiya cyangwa urupapuro rwa mbere, hari abasanze link zimeze gutya. Igihe imeze gutya uhitamo, aha hasi, ntabwo uhitamo aha hejuru. Wamara kuhahitamo hahita haza ibingibi twabonye. Iyo bimaze kuza ubwo uba ugiye kudepoza. Reka tuvuge ko ururimi rw'Icyarabu nta ruguzi. Igihe cyose uzabona iyi link iri mu Cyarabu, uzazanga hari uyu mubumbe ahameze gutyo, urahakora rimwe ubona indimi zose. Hari Icyongereza n'izindi ndimi. Reka wenda mbitemo Icyongereza kugira ngo abantu bose babashe kubyumva. Ahangaha ikintu turi bwandikemo igihe turi kudepoza, mvuga ngo iki nicyo gice cya mbere, turandikamo email. Reka tuvuge ko email yawe uri kudepoza ari iyi. Uru ni urugero. Reka tuvuge ko iyi ariyo email yawe. Iyi email rero uraza hano ukayisubiramo. Warangiza ahangaha reka tuvuge ko ugomba gushiramo nimero zawe. Mvuga ngo ikintu ukora aha, ureba igihugu cyawe, ubwo turaza dushaka u Rwanda ukarukoraho, warangiza ugashiramo nimero yawe, tuvuge ko ari. Warangiza ahangaha munsi ya nimero ugahimba password uzajya ukoresha. Mvuga ngo Islamic University yahinduye uburyo, ubwo ndahimba password yaba irimo amagambo cyangwa inyuguti. Ngewe ubwo mfite iyo ndi buhimbe. Reka tuvuge ko ngiye guhimba password irimo izina ryanjye. Mvuga ngo
njyewe ngiye kwandika ubwo i iraba nini iradukunda kugira ngo ntazayibagirwa, hanyuma nkashiraho wenda 1 2, hanyuma nkayisubiramo hasi iradukunda 1 2. maze kuyishiramo bakeneye kumenya gender yanjye, yani niba ndi umuhungu cyangwa umukobwa. Taban iyi university ubusanzwe yakira abahungu gusa, ntabwo ndagira amakuru yo kumenya niba yakira igitsina gore, yakira igitsina gabo gusa. Ndahita nemeza ko ari umuhungu, nindangiza nemeze wenda igihe yavukiye cyangwa se igihe ngiye uri kudepoza navukiye. Iyo ushiramo imyaka murabona ukuntu byari bimeze, mvuga ngo uraza ugikoraho urasanga bimeze gutya. Uhita ukora hano hari September n'umwaka, warangiza ukongera ugakoraho hakaza imyaka. Iyo hamaze kuza imyaka ukomeza ukora kuri aka gafresh kugeza bagiye mu myaka urimo. Katuvuge ko wenda wavutse muri 2000 mu kwezi kwa 2 tariki wenda 30, bihita bijyamo. Warangiza ikintu utukora iyi mibare iri aha ngaha urayisubiramo neza haba kuri telefone no kuri computer, ibintu birasa. Warangiza hano ugashiraho ibikenewe, ugahita ukora create account. Iyo account imaze kubaho bahita bakubwira ngo account created successfully, please confirm your email to login. Rukuvuga ngo hari message ihita iza kuri email yawe, warangiza ukayijyaho ugakonfaminga, warangiza ukagaruka hano ugashiramo ibyo bita ismul mustakhdim na kalimatul murur. Ibyo ngibyo turaje tubibabwire. Email iza imeze gutya, email iza imeze gutya. Noneho ukaza ugakora ahangaha handitse ta'kid, ukaza ugakora ahangaha handitse ta'kid, mu cyongereza ukora ahangaha handitse ngo confirm email. Ukimara kubikora haza iki, turebe ikiza. Ukimara kubikora haza ifoto imeze gutya, ta'kid barid electroni, yani gukora confirmed ya email yawe. Noneho bagahita bagushimira, ubwo mu cyongereza naho uhita ubibona. Noneho bagahita kubwira ngo injira hano. Mu gihe rero uzi email yawe na password wavuze, uraza nta kindi cyo gukora, uraza winjize ya email yawe ahangaha, winjize na n'umubare w'ibanga wawe aha. Biba byiza cyagiye uri gukora umubare w'ibanga iyo wanditsemo wa email usanzwe kugira ngo utazabibagirwa. None rero natwe tugiye gushiramo ibyo ngibyo, twinjire. Nitumara kwinjira turakomeza bi'idhnillahi ta'ala. Ukimara kwinjira hazaba hameze gutya, hangani niko haba hameze. Nanone alhamdulillah ubu gishobora guhindura ururimi hano hejuru, select language. Hanyuma ahangaha handitse welcome haba handitse email yawe, either username ndetse na password. Username ni email, password ni za zindi washizemo. Uraza ugasoma aya mabwiriza, warangiza ugahita ukora handitse apply. Ntago ari aha hejuru, aho gukora aha hasa gutya. Turaza kuhakora dukomeze tudepose. Bazakuzanira ibi ngibi, no kuri telefone nta gihinduka birasa, uretse ko ushobora gusanga aya mazina wenda ahagaze mu gihe muri computer aba adahagaze. Reka dutegereze bigaragare neza. Bimaze kugaragara ahangaha uhituza ukuzamo amazina yawe. Nuvuga ngo ahangaha uruzuzamo izina rya mbere, hanyuma hariya aha uzemo izina rya kabiri mu cyarabu. Aya yo hagati uyihorere keretse igihe umuntu afite amazina 3. Na hano uruzuzamo iryawe rya mbere mu cyongereza, ahangaha uzuze iryawe rya kabiri mu cyongereza. Ubwo reka tuvuge ko nge nitwa mu cyarabu, reka tuvuge ko nge nitwa
gutya mu Cyarabu. Hanyuma izina rya kabiri noneho nkahita nzana hano nkuzuza iryanjye rya mbere mu Cyongereza bimana mu cyapa, hano nuzuze irindi. Nyuma hakaza akazu ka nationality, aho ni mu Cyongereza, naho mu Kinyarwanda nako mu Cyarabu habanditseho jinsiya, ubwo biraterwa n'ururimi uri gukoresha. Hano ubwo duhitamo u Rwanda, dukora kuri aka gafresh kareba hasi, hagahita haza ibihugu, ukandikaho rwa, ugahita ubona u Rwanda, ugakomeza original nationality cyangwa se ubwenegihugu bwawe bwa nyabwo, jinsiyatuka asli, urahita uhakora nabwo wandike Rwanda. Nurangiza uhita uhitamo sex yawe cyangwa se igitsina cyawe, niba uri umuhungu cyangwa umukobwa. Taban iyi university yakira igitsina gabo gusa, ntabwo tuhazi amashuri y'abakobwa cyangwa se y'igitsina gore. Hanyuma hakaza kuzuza niba warashatse cyangwa se utarashatse, urahakora. Warangiza ari byo bita al-halatul ijtimaiya, uraza ukahakora ukemeza niba uri married cyangwa se uri single. Tuvuge ko wenda wakuzuza kuri single. Hanyuma ahangaha hakaza date of birth, twabibonye mbere yuko tugera aha, bihita byijyanamo n'imyaka ufite, igihe wavukiye, byose bihita byijyanamo. Tayib, nono birth country, igihugu wavukiyemo, dawlatul milad, uraza ugakoraho nanone ukandika u Rwanda. Warangiza ugahita wandika akarere wavukiyemo, tuvuge wenda ko yaba ari Musanze. Hanyuma warangiza ukandika mu Cyarabu handitse, ahangaha bahanditse makanul milad, ugahita wandika native language cyangwa se ururimi gakondo. Ururimi gakondo rwawe ni uruhe? Nararebye nsanga nta Kinyarwanda kirimo. Ururimi rwegereye ururimi gakondo twavuga ko ari English ku Munyarwanda. Hanyuma ahangaha barimo barakubaza nimero y'indangamuntu, ubwo uraza kwandika nimero yawe y'indangamuntu kugeza ku mpera aho irangirira, warangiza ugakomeza ibindi. Passport, ubwo niyo turahita twimukira. Ibi ngo I have residence permit, I have scholarship, ibi ntago ari itegeko. Hanyuma hakaza ahangaha passport, urandika PC, ukomeze imibare 6 ikurikira ijambo PC cyangwa inyuguti PC. Hanyuma place of issue cyangwa se aho yakorewe ni Kigali, wenda ngira ngo ku bantu bose nuko. Igihe yakorewe, urugero dutanga, uraza ugakora kuri iyi mbonerahamwe nkuko twabonye ukuntu buzuza ibihe, ugakoraho hano handitse September wenda 1, ukongera ugakoraho 2, ubwo ngubwo warangiza ugahita ugira gute, ugahita ukora hano ugenda ushaka umwaka wafashiriyemo passport yawe. Iyo umaze wenda kuwubona, tuvuge ko ari 2021, uraza ukoreho, nurangiza wemeze ukwezi kari September, nurangiza uhitemo itariki. Ugikora ku itariki bita byijyanamo. Ni nako bimeze expiry date, igihe passport yawe izarangirira, nabwo niko ubigenza. Hanyuma icyo gihe ugahita wemeza religion yawe, niba uri Muslim cyangwa se ufite izindi religion. Tabaan bakira abayisilamu gusa muri iyi university. Warangiza ahangaha barakubaza madhhabu ufite, ni mu Cyarabu hano handitse madhhabu, urayibireka gutya, ntabwo ari itegeko, yewe na religion kuyivuga si itegeko. Hanyuma warangiza ukandika Muslim by birth cyangwa se Muslim mundhul wilada, ndi umuyisilamu kuva mvutse, uremeza aha. Niba warabuvukiyemo, niba utarabuvukiyemo urahihorera. Hanyuma ikintu itawuzuza ahakurikira, ibi ni ibijyanye n'ababyeyi. Aho uruzuza amazina ya mama ya papa wawe yombi, amazina ya papa wawe yombi ukayuzuza. Wangiza ugahitamo nationality ye, ahanditse ngo other nationality urahareka, yani jinsiyati ukhra, ubundi bwene gihugu yaba afite, ibyo urabireka. Hanyuma country of residence ni u Rwanda, ahatuye. Job ntabwo ari itegeko, nkuko n'ubundi byombi si itegeko, ariko ni byiza kubyuzuza. Mothers
full name. Mother's full name urandika amazina ya mama wawe yombi, nurangiza nanone wandike nkuko wanditse ibya papa. Hanyuma icyanyuma impamvu wifuza kwiga. Impamvu wifuza kwiga muri university, angaha wandikamo impamvu. Angaha twagerageje kwandika nk'impamvu no yali anni uridu an ata'allama ad-din lianni uridu an ata'allama din Allah فأدعو الناس إليه لأن في بلدي يفتقرون إليه. Uwenda ko nakagero nawe washiramo ibyo ushaka mu rurimi rwose wumva wisangamo, cyaba icyongereza cyaba igifaransa. Ukimara kuzuza ibi bintu byose bimaze kuzura nta na kimwe gisigaye, uraverifiya neza ko wabyanditse uko bikwiye. Nurangiza uhituza wemeze hano no gusavinga information zawe. Nitumara kuzisavinga turaza inshallah dukomeze page ya kabiri kugeza kuri page ya nyuma. Naam, duhita tuza kuri page ikurikira, contact information. No kuvuga ngo ni ibijyanye n'itumanaho. Aha ni ibijyanye n'itumanaho. Hanyuma bahita bakubaza other number, izindi other mobile, indi telefone. Ni itegeko. Iyo nayo ufite isubirizemo ya yindi. Ariko noneho igihe uyifite, ikintu uri buze gukora muri telefone biba bihagaze, nibagiye kubivuga. Muri telefone yabihagaze, ariko nibyo ibingibi mukurikira ibyo ndi gusoma n'ibyo ndi kuvuga, uzajya uhita ubihuza. Izi nimero iyo ari muri telefone tuzandika gutya: agateranyo, iyo usubije mu cyarabu agateranyo kajya inyuma ya nimero, agateranyo 250 karindwi 83 2 3 2 Ndoba ngo tuvuge ko izi ni izindi nimero, ukikomereza. Ubwo ni uburyo usubizamo nimero muri telefone. Hanyuma Twitter account, urashiramo Twitter account yawe. Niba ntayihari urandika ngo ntayihari muri ubu buryo uko twanditse. Hariho n'urugero ahangaha, not exist. Noneho mu cyarabu twandika ngo la yujad, kukoresha icyarabu. Ntacyo bitwaye kuba wavuga ko ntazo ufite, ntibigabanya amahirwe yawe, yewe ntibituma utakirwa. Nyuma yo gusubiza contact information, barahita bakubaza location information, aho utuye. Bivuga ngo information izaho utuye. Nibarangiza bakubaze igihugu utuyemo, nanone bakubaze ahangaha handitse region, aho utuye. Nanone urandikamo igihugu cyangwa se umujyi. Noneho bahite bakubaza city, ariyo bita city. Hanyuma nibarangiza bakubaze Al-Madina mu cyarabu, nibagiwe, ariyo bita Al-Madina mu cyarabu. Utuvuga wenda urugero Kigali. Hanyuma district, aho utuye wenda mu karere, uraza kwandika Nyarugenge. Nibarangiza bakubaze street, wandike umuhanda nimero yawo. Wenda uru ni urugero, ntabwo ariko bimeze. Wandike nimero z'inzu, wandike nimero za appartement urimo, wandike nimero za postal code. Ibi byose turi kuvuga, igihe ntabyuzi ushobora kubisanga ku gipapuro cy'ubutaka, cyo mu rugo. Ariko abaye ni ntabyuzi wanditsemo ibyo ubonye, nabwo ntacyo bitwaye. Icy'ingenzi ni ibyo hejuru, igihugu utuyemo, ukongera ugasubizamo icyo gihugu. Hanyuma ukandika umujyi, hanyuma ukandika akarere, ugahita wandika ahangaha jiha cyangwa se aho uherereye, direction of city, naho umujyi utuyemo uherereye. Urugero umujyi wa Kigali tuzi ko uri hagati, ari byo bita wasat. Ntago bigeze babishira mu rundi rurimi, babiretse gutyo. Noneho niba utuye mu majyaruguru ni north, niba ari amajyepfo ni south, ugukomeza ugasubiza uko biri. Hanyuma niba kubaza nearest embassy ikwegereye, urandikaho Nairobi cyangwa se Kampala. Izo ngizo ngira ngo nizo zitwegereye. Nyuma yaho ngaho baraza kukubaza
umuntu mufitanye isano. Umuntu mufitanye isano uwo ari we wese wandika hano amazina ye, ukandika relation mufitanye, hanyuma warangiza ukandika address ye, atuye aha n'aha, warangiza ugahita wandika na nimero ze. Ibyo nibyo by'itegeko. Naho email ye ariyo bita post address ndetse na phone number yindi, ibyo ngibyo si itegeko. Warangiza ugahita wikomereza ugasevinga, ugakanda saving contact information. Ibi ngibi byose turi kuzuza, impamvu navuze ngo uramutse wuzujeho ibindi ntacyo bitwaye, ni ibijyanye no gukominikana nawe. Kandi icyo bakoresha bakominikana nawe gikomeye ni email, twamaze kuyibaha, na nimero zawe bamaze kuzibona. Hanyuma uriya muntu wundi dushiramo bamwifashisha igihe bakubuze kandi wenda warakiriwe. Ni nayo mpamvu ari byiza gushyiraho email ye. Ni byiza gushyiraho email ye ahanditse post address. Warangiza nitumara kubisevinga, turaza gukomeza ku yindi page inshallah. Umaze gusevinga ni next. Tuributse ikintu, haba iki uramutse utasevinze. Uramutse utasevinze, turasubiramo, uramutse utasevinze nuko ibintu uba washizemo ntago biba byagize icyo bimara, nta n'icyo byagufasha na kimwe. Ibintu uba washizemo ntacyo byagufasha na kimwe. Duhise tuza ku yindi page ariyo bita academic information. Academic information, ibijyanye n'amasomo cyangwa se n'ishuri. Anga urandika degree yawe. Reka duhitemo ka ari high secondary. Secondary ni iki? Mu Cyarabu bitondetse neza. Hano hari secondary ariyo athani athanawi, athani athanawi. Nuvuga ngo ahangaha nushiraho secondary bivuga ko uri mu wa gatanu segonderi. Naho high secondary bivuga ko uri mu wa gatandatu segonderi cyangwa se warangije segonderi. Byumvikana. Secondary ikigamijwe ni mu wa gatanu segonderi. High secondary ni umuntu warangije segonderi. Niko babipanze, ugiye mu Cyarabu nibwo byumva neza. Naho izindi degree wenda waba ufite. Urugero, niba ugiye kudepoza ufite degree ya secondary, niyo urahitamo high secondary igihe warangije. Naho secondary ni bya wa muntu uzashiramo bilete yo mu wa gatanu. Naho bachelor degree ni umuntu warangije bachelor, masters degree ni warangije masters akaba ashaka kuza kwiga. Aba bose ntacyo bitwaye igihe bujuje bya bisabwa twabonye. Ubwo turavuga ngo high secondary. Nyuma uhite wandika amazina yawe yombi nkuko ari kuri certificate. Byumvikane neza, amazina yawe yombi nkuko ari kuri certificate mu Cyarabu aha hambere. Aha kabiri ni amazina yawe yombi nkuko ari kuri certificate mu Cyongereza. Nurangiza uhite uza uhitemo hano igihugu waboneyemo certificate yawe cyangwa se diplome. Ubwo ni u Rwanda. Uhitemo type yayo, niba ari ya governmental cyangwa se ari ya private. Type biba byiza kuba wadepoje iya government cyangwa se iya mahadi. Kubera iki? Kubera impamvu tugiye kubona. Niba ari private cyangwa se government, urahitamo kimwe muri ibyo. Tuvuge ko ari government, ariko aramutse ari private nabwo nta kibazo. Urangije uhita uhitamo niba uri muri mahadi urahita uzuyihitemo hano. Ariko igihe ikigo wize hatari mahadi, uraza ukabyandika. Uraza ukabyandika. Byongeye ibi byose ntabwo babitegeka. Ibi byose igihugu waboneyemo certificate, sinzi type yayo n'ibindi, ibi ntago ari itegeko, ariko ni byiza ko ubishiramo. Umaze gushiramo ibi, uraza gushiramo itariki waboneyemo certificate. Twabonye uburyo bashiraho amatariki, ntabwo mbitindaho. Uraza gushiramo wenda mu 2020 mu kwezi kwa muri May, urangiza ushiremo wenda tariki 26 gutyo. Ubwo ukabushizemo amatariki. Type nyuma yo kuzuza amatariki uhita uza kuzuza muaddal tarakumi cyangwa se accumulative average, yani
amanota wabonye ku jana. Amanota wabonye ku jana ahangaha ushiramo amanota, warangiza ahangaha handitse over average ugashiramo wayabonye kuri angahe, ni ku jana ni kuri angahe. Nanone biremewe ko hano wayashiramo ugashiraho akantu gutya, warangiza ukandikaho ijana ukongera ukayasubizaho hano 87 kwijana gutyo. Byose ntacyo bitwaye, ari wasubije kuriya nuko mbivuze ntacyo bitwaye, ariko ubwa ibya mbere nk'ibi ngibi nibyo byiza. Hanyuma warangiza ukemeza grade urimo, niba ari excellence, niba ari very good, niba ari good, gukomeza. Ahangaha turaza wenda twemeze excellence. Warangiza ukimara kubikora uhita ukora hano handitse add, mu cyarabu handitse idafa, bihita byizana hano. Ahangaha niho bihita byizana. Hanyuma ushaka kubisiba wibeshe usiba ahangaha. Turabyerekana uburyo tubishiramo aha. Ukimara kuzuza biriya uhita uza kwandikamo recommanda, ni umuntu waguhaye recommendation cyangwa se tazkiya. Reka twandike ko henda urugero, ni urugero turimo turatanga, hari umuntu runaka, wenda umushekhe runaka, cyangwa se twandike ko wenda ari nko muri RMC, turandika Mufti Hitimana Salim. Byemeye kubyandika mu cyarabu cyangwa se mu cyapa, Salim. Warangiza ahangaha ukandikaho occupation ye, tukandika ko ari mufti w'u Rwanda mu cyarabu. Wenda ahangaha niba ukandika mufti of Rwanda sinzi, ariko wenda mu cyarabu nkanjye niba ari cyo nisangamo ndandikamo mufti Jumhuriyati Rwanda. Aho ni occupation cyangwa wadhifa ye, Jumhuriyati Rwanda. Biba biri no kuri recommendation ye, biba byiza kuba ariyo recommendation wakoresha. Ni recommendation ifite stat nziza. Warangiza ukandika academic degree ye y'uwo waguhaye tazkiya, niba ari secondary yarangije, niba ari bachelor degree, niba ari masters, ubwo biterwa. Ubwo niba ari doctor, ubwo wenda katwandike kari bachelor degree. Warangiza ukemeza ahangaha type, niba ari Islamic institution, umushinga wa Kiislamu, wenda umuryango ayinjiramo umuryango wa Islam mu Rwanda, hinjiramo imiasasa runaka, imishinga runaka, ibigo runaka n'ibindi. Niba ari bo baguhaye recommendation ubyemezaho. Ariko nanone niba ari umuntu runaka wayiguhaye, umushekhe runaka, ahangaha naho wemeza aha hasi. Hari shakhsiyati islamia ndetse na muasasati islamia. Ukimara kubyuzuza uhita ukora hano handitse add. Biremewe uko ugenda wuzuza bino, byumvikane, uko ugenda wuzuza bino niko bigenda byiyemvita yuko ari itegeko ko uzashiramo icyo cyangombwa. Niba wujujeho umwe nk'uko biriho, niba wujujeho umwe niwe bazagusaba tazkiya ye, niba wujujeho babiri bazagusaba tazkiya ya babiri. Niko iyi mauke cyangwa se iyi website yubatse. Ubwo iyo ukanze add nuko gusiba ni kuriya. Na turahita dukanda save igihe dushoje, twarangiza tugahita dukomeza. Reka dukande save, urategereza. Ni gutya bimeze no muri telefone yewe nuko. Bagahita bakubwira ngo tamal hifz. Ahantu hose nari negereje kugira mbibereke, ahantu hose handika tamal hifz. Iyo yiyanditse aya magambo nibwo wemererwa gukomeza. Reka rero dukomeze indi page. Indi page nibijyanye n'indimi ndetse na Qur'ani wahifaje. Angaha hari ibika bikurikira: academic background. Iyo icya mbere ni umuntu wafashe mu mutwe Qur'ani. Icya kabiri ni umuntu wafashe Qur'ani mu mutwe akaba afite certificate bita ijaza. Icya gatatu ni umuntu wafashe Qur'ani akaba afite certificate bita ijaza mu bisomo birindwi. Icya kane
ni umuntu wafashe amwe mu majuzu ya Qur'an. Nyuma ni umuntu wafashe amwe mu masura. Aha habiri uramutse usubije hamwe muri bo. Urugero, amwe mu majuzu, hano hahita haza kwandika umubare, niba ari abiri, niba ari atatu, niba ari angahe, gutyo. Hanyuma ho nuko bihita bimera ukikomereza amwe mu masura. Ubwo reka twandike ko yafashe mu mutwe Qur'an. Warangiza iyi nyandiko yanditse hano academic text ntabwo ari itegeko kuyandika. Warangiza language level, hano hari Icyarabu. Iki Cyarabu kiri hano ukuntu biri buze kugenda byumvikane uko basiba, ngira ngo mubibone neza. Iyo wemeje ikintu uraza hano ukahakora, wagiza ukemeza yes. Icyarabu uraza ukore kuri never, hose never, igihe ntacyo uzi, igihe ukizi ubwo urashiramo uburyo ukizi. Warangiza urundi rurimi narwo ni itegeko kurwuzuza. Reka twandikeho English n'ubundi niyo twanditse, cyangwa Swahili, cyangwa urundi rurimi wisangamo, English. Warangiza ukuntu uzi kwandika Icyongereza, wenda kucyandika ushobora kuba uri weak cyangwa se uri good. Kugisoma ushobora kuba wenda uri weak, daif niko bisobanuye. Hanyuma kukivuga uri good, ndetse no kucyumva uri good, nta nicyo bitwaye hose kuba wahashira good. Nyuma yaho ngaho uraza kwemeza add, nkuko twabibonye bihita bijya hano munsi. Igihe utakoze kuri add ntago bakwemera gukomeza. Warangiza ikintu uri buze gukora hano urahareka hose hasigaye uhite wiyemereza save. Nuko bihora bigenda iyo umaze kwemeza save. Warangiza ukikomereza kudepoza kwawe, right, ukanda next. Ikintu noneho tugiye gukora ni uguhitamo faculty. Guhitamo faculty muri telefone no kuri computer bitandukanyeho gato, ariko muraza guhita mubyumva, uri kubikora hita byumva. Ikintu cya mbere uhitamo ni amashami ukeneye. Niba ari amashami y'idini uhitamo hano hambere, hariho mu Cyarabu hitwa An-Navari. Noneho niba ushaka y'ikizungu handitse scientific ni umuntu ushaka iby'ikizungu ibyo ari byo byose, ari byo al-ulum ku muntu uri kudepoza mu Cyarabu. Reka tuvuge ko ari iby'idini, ariko byose biremewe kubyiga, byose barabikwemerera. Hanyuma ahangaha ukemeza full time, warangiza ugahitamo bachelor degree, ugahita uhitamo accept ugomba kuyihitamo. Warangiza ngira ngo murabona izi faculty zose ubukuntu zitondetse. Muri telefone aka kazu karambuye ntago kaba karambuye, ahubwo haba hagaragara izina rimwe. Keretse iyo ukozeho kuri iri zina rimwe nibwo babikwereka. Icyo gihe ikintu uzakora ni iki? Tuvuge ko ukozeho ushaka faculty y'ururimi rw'Icyarabu. Icyo gihe ukiyikoraho muri telefone uhita ukora handitse app, ukongera ugakora app, kongera ugakora app, kongera ugakora app, paka ariyo igiye hejuru. Rero ngewe uburyo wazitondetse niko baba bazaziguha. Tuvuge ko uyu nguyu cyangwa ngewe uri kudepoza bazahere kuri faculty ya Sharia y'amategeko. Twarabibonye dusobanura faculty zibamo hano, washaka yasubira kuri video. Niba yibura uhita uhitamo iya kabiri, gutyo niko uzitondeka. Niba yibura nkavuga ni bazahite banshiriraho hadith. Niba yibura bazamitiremo Qur'an. Niba yibura bazamitiremo lugha basoreze kuri anzima. Narangiza nkahita nemeza hano choice yanjye, nkahita nkomeza. Ahangaha noneho ni attachment cyangwa se murafakat cyangwa se document. Document tuzishiramo dute? Document zacu tuzishiramo gute? Reka duhere kuri iyi ngiyi itarimo. Nk'ubu urugero translation of the transcript of Arabic. Ubwo ngiye gushiramo
transcript cyangwa se bulletin translate yayo. Twabonye yuko igihe ibintu byawe biri mu cyongereza ubisubizamo nta kibazo. Ndaza gukora ahangaha, nibarangiza banjyane ahari document, mitemo bulletin cyangwa se iyo murafaka nshaka. Nyuma yo kuyishiramo bihita biza bikamera gutya nkuko twabibonye. Hejuru hagahita handikaho ngo tamma irfaq al-malaf. Hejuru niko hahita hiyandikamo, hejuru niko hahita hiyandika. Iyo ushaka kuyireba ukora ahantu kuwa depoje kuri machine, ni kuwa depoje kuri machine. Ushaka ko bimera gutya twatangiye bimera, azakore kuri utu tudomo dutatu, azabona ahantu handitse ngo twarabibonye no kuri Maliki Saudi turimo turadepoza. Naramuka abikoze, naramuka maze kuhakora, azahita akora ahantu handitse desktop site, bihite bimera gutya bimeze. Nyuma barahita bakubaza translation of the medical report to Arabic. Anga niba kubwira to Arabic ukaba ntabyo ufite, usubizemo icyo ufite igihe kiri mu cyongereza. Anga ndi kubereka ukuntu bashiramo document, naho ubundi mwe nimwe musobanukirwa izo bari kubasaba, mwarangiza mukazishiramo. Ndaje mukanya mbatondekere uko zitondekwa. Nkuko tubibonye, uko nguko niko tugenda dushiramo document. Uko nguko niko tugenda dushiramo document. Ngiye kubatondekera ukuntu muzazitondeka mugahita mumenya uko zimeze. Iya mbere bashiramo haba kuri telefone no kuri computer, ahanditse yes hose nuko ari itegeko kuyishiramo, nahanditse ngo no ntabwo ari itegeko, cyangwa se hari akadomo kakanyenyeri. Turakomeza. Iya mbere ushiramo na agafoto ka passport, na agafoto ka passport. Iya kabiri ni diplome cyangwa se kiyisimbura, cyangwa se ya bulletin yo mu wa kabiri secondaire, nako yo mu wa gatandatu, yo mu wa gatanu secondaire. Hanyuma ugahita ushiraho translate yayo, niko bikurikirana. Ubwo igihe nta translate ufite urayisubizamo, wangiza ugahita ushiramo bulletin. Noneho waba uri muri babandi ba depoje bulletin ahantu ha secondaire, ukongera kandi ukayisubizamo, warangiza nanone na hano ukayisubizamo muri translate, ugahita ushiramo passport, warangiza ugahita ushiramo icyangombwa cyo kwa muganga kigomba kuba gifite amezi 6, yani kitararenza amezi 6, kigomba kuba kitarengeje amezi 6. Anga kuri passport ushiramo passport ifite valid cyangwa se ikiri gukora. Hanyuma anga ushiramo nyuma ya medical report, urongera ukayisubizamo ikiri mu cyongereza. Hanyuma ugashiramo birth certificate, icyamavuko kongera ukagisubizamo igihe kiri mu cyongereza. Hanyuma anga ushiramo tazkiya ya mbere, ukongera ukayisubizamo. Anga ushiramo academic recommendations, ariyo bita good behavior certificate. Warangiza ibindi si itegeko, nta nubwo ngiye no kubivugaho cyane. Muri byo harimo certificate yuko wafashe mu mutwe Quran. Iyo umaze gushiramo document zose urazirangije. Twabonye yuko umuntu udafite translate z'icyarabu asubiza ahantu hose bagiye bamusaba translate, ya document yashizemo ayisubizamo. Ikindi nuko document zijyamo hano zigomba kuba ari amafoto. Document zijyamo hano zigomba kuba ari amafoto. Umaze gushiramo document zose urakora next. Nurangiza wemeze ibi bibazo V hose ushireho V. Nurangiza ahangaha ni buri mu bantu babana n'ubumuga runaka urandika yes. Nurangiza wandika ubwo bumuga, niba ntabwo urashira kuri no. Ni nako bimeze ni buri mu bantu babana n'uburwayi buri chronique runaka, urandika yes. Nurangiza ubushireho. Nibutsa umuntu ubana n'ubumuga runaka, nko kuba wenda abana n'ubumuga bwo kutabona, cyangwa se kubijyanye n'ingingo runaka zindi zidakora, ntekereza ko abo ngabo nabo barakirwa, bafite ubwo burenganzira bwo kwa applyinga. Hanyuma warangiza ugakomeza next. Ukimara
gukora next, ikintu uhita ukora preview all my data, uhita ukora hano ukareba data zawe zose washizemo zose, ukareba niba arizo, ukagenda usoma. Aha ni uburyo bwo kukorohereza kugira umenye icyo wishe n'icyo wakoze. Ugomba byose kubiverifiya mbere yuko wohereza, kubera yuko nta taadili yemewe cyangwa se kubikosora ntago byemewe. Uraza urebe fakirite wahisemo. Ahangaha ni umuntu uri kuri computer no kuri telefone. Kuri computer bigaragara gutya, no kuri telefone birashoboka. Wagira ikibazo yakwandika muri comment akakitubaza, tukaza kureba niba twagikemura. Ukimara kubireba byose, uraza ukore hano kuri aka gakubo ubivanemo, nurangiza uhite ukora kuri apply. Ubu ngubu tugiye gusoza kwa applying. Iyo ukoze kuri apply, baraza kukubwira ngo confirm, noneho bahite bakubwira ijambo mu Cyarabu. Ni mu Cyarabu gusa babishize. Barakubwira ngo la yumkinu ta'dil ba'd, ntabwo byemewe gukora ta'dil cyangwa se gukosora nyuma yo kwa applying. Urahita uvuga ngo yes. Numara kuvuga ngo yes, urategereza ikabanza igacekinga buri kimwe cyose. Bamara gucekinga, uko nguko niko bahita bakubwira. Ndabagira inama yo kubanza gusoma ibi ngibi, warangiza kandi ukanabikubita nka screenshot ukabifotora. Wangiza ukaza hano handitse view ukareba. Hano bari kukubwira ngo takdimu yakoze. Hano harimo rakam tasjil, nimero yo kwa applyinga, buri kimwe cyose kirimo. Wangiza ugakora hano handitse view ukareba ibyo wadepoje. Ushobora nabyo kubikorera document. Uraza hano hasi ubikorere print. Uraza hasi ukora handitse print, aho ni kuri machine cyangwa kuri computer. Warangiza kuri print ugahitamo save as PDF. Wamara gukora kuri save as PDF, ugategereza. Warangiza ukemeza hano ko hajyaho na background graphic, niba hari amabara nayo akaza kujyaho. Warangiza ugahita uza kuri save. Wamara kujya kuri save, baguha za folders, ukemeza folder runaka, ugahita ukanda open, ukinjiramo, ugahita ukanda save. Kimara gukanda kuri save, ya document yose nkuko wabidepoje iraza ikajyamo. Ngira ngo murabibona ko data zose baziguha, ariko barakallahu fikum, iki gihe ikintu tujuje neza ntuba ushobora kukigira gute, kugisubiramo. Yewe ntushobora no gusubira mu kintu icyo ari cyo cyose, ubu biba byarangiye. Hanyuma hari message bandika ku email, reka tuyibereke niturangiza dusoze video. Ariko mbere yuko dukomeza no kubereka iyo email, ndaza gusubiza ibibazo bikurikira. Ese umuntu wa depose muri ubu buryo bushya, yemerewe kuba yajya kuri ya link cyangwa se ya website ya university vitamin hati akabaza uko bimeze nkuko byari bisanzwe, agashiramo rakamutalab? Igisubizo nuko ntabwo ariko bimeze. Nari nanabivuzeho, nuko uyu muntu we ategereza buri cyiciro agezeho bakamwoherereza message kuri email ye, nuko nguko bizajya bikurikirana. Ikindi, ntago bishoboka kongera kwinjira muri document yawe na gato. Ni nayo mpamvu dukwiye gushishoza igihe turimo kwa applying. Ikindi, ese abantu bafite tahta dirasa badepoje kera, abo ngabo bararebwa n'irihe tegeko? Nuko Islamic University of Madina yavuze ko nabo basabwa gusubiramo. Naho abafite murashah ndetse na Kabul barasabwa gukomeza bareba ibintu bigenda bigerwaho. Ndumva ari ibyo bibazo bigoranye kuba umuntu yabimenya. Nabangira ngo rero turebe ya message iza kuri email iba imeze gute.
iyi niyo message wakira kuri email. Iyi niyo message wakira kuri email, warangiza ugategereza hari indi baguha, ariko noneho wabonye iyi biba bihagije, uba wamaze kugira gute, uba wamaze kwa applying. Nkuko twabivuze kugeza ubu nta kintu ushobora guhindura kubyo wagize gute, kubyo wohereje. Anga rero akaba ariho dusoreje video yacu. Tukaba tuzakomeza ubutaha insha Allah igihe twabonye ikindi gikenewe ko twakivugaho kuri iyi application, ariko ndakeka yuko kugeza ahangaha ibintu byose byasobanutse. Saba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yashira baraka kuri buri wese uza applyinga akamuha kuba yakwakirwa, cyane ko iyo wapplyinze ibintu byose nkuko bisabwa, insha Allah uba ufite amahirwe akomeye yo kwakirwa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanallahi bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.